check your allocation. Ego uri kubona ko kuri MEMEFI ba allocatinze coin zacu tuza trading ejo bundi ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11. Gusa mbere yuko njya kukwereka coin zanjye bamaye kubikorwa nagiye nkora ndetse nawe mbere yuko ujya kureba coin zawe hari ibintu by'ingenzi ubu ukwiye kumenya, kuko hari ibintu badutangarije nyine ukwiye kumenya. Ibi nibyo nje kugusobanurira. Ubu ukwiye kubanza kumenya amakuru cyane cyane muri iyi si ya cryptocurrency turimo. Uretse no kuba ubu ukwiye kumenya amakuru muri iyi si ya cryptocurrency turimo, ahantu ahariho hose uba ukeneye kumenya amakuru, kuko nuzabona umuntu kurusha amafaranga, nuzabona umuntu atera imbere kukurusha, ikintu cya mbere cy'ingenzi akurusha na amakuru. Kuko nuzabona nyine umuntu utera imbere, nawe ushaka gutera imbere, ikintu uzakora uzamwegera akugira inama, kuko nyine ikintu abakurusha na amakuru guys. Amakuru nicyo kintu cya mbere. Hanyuma nguhaye ikaze, hano nitwa Dezo, nkora video tutorial zikwereka uburyo wakoresha ugakorera amafaranga ukoresheje telefone yawe na connection ya internet. By'umwihariko tubagezaho amakuru y'ingenzi muri iyi si ya cryptocurrency, amakuru ubu ukwiye kumenya nyine, dore ko cryptocurrency ari ikintu kiri kugenda gifata indi ntera. Moscow Trump yamaze gutorwa kandi ashyigikiye cryptocurrency, niyo mpamvu uri kugenda ubona coin nyinshi ziri kugenda zizamuka. Ndetse no mu Rwanda cryptocurrency ntago iremerwa neza 100%, ariko iri hafi kwemerwa, kuko ni ibintu biri mu nyigo. Niba mujya mukurikirana amakuru y'ubukungu ya hano mu Rwanda, ni ibintu rwose biri kugenda bifata indi ntera, dore ko na beneri biri kuvugwa ko iri mu nyigo yo gukora crypto coin yitwa CBDC. Abatekinisiye bamaze kugera mu Rwanda, barimo gufasha abanyarwanda nyine bo bari yabo hejuru bashinzwe ibintu bya finance nyine gusobanukirwa neza ibintu bya cryptocurrency, kugira ngo barebe nizihe risk zirimo mbere yuko badutangariza nyine uburyo iyo CBDC izaba ari crypto coin y'u Rwanda. Ubwo rero guys ni ibintu byiza, gusa nyine nguhaye ikaze, kanda kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho. Hanyuma ku bantu twakoranye iyi airdrop ya MEMEFI, uri kubona ko nyine finally baduhaye coin zacu tuza trading ejo bundi nkuko nari mbikomojeho. Uri kubona ko batubwiye ngo checker is live. The airdrop checker has gone live and you can now see your allocation in the app. So what determined your allocation? Bari kutubwira ko nyine baduhaye coin tuza tradinga ejo bundi. Noneho bagendeye kuki bari kuduha izo coin? Uri kubona ko hano bashyizeho ngo prioritizing active users. We designed the airdrop to reward those of you who have been truly active, engaging in all types of activities, campaigns and promos in the app. Bari kuvuga ko ikintu cya mbere bagendeyeho baduha ziriya coin, bagiye bareba abantu bagerageje kuba active, abantu bagerageje gukora ibikorwa bitandukanye bagiye badusaba gukora, bakatubwira ngo the more diverse activities you participated in, including on chain, the higher your airdrop multiplier is. Any other design would lead to allocations of you that are less than that. Bari kuvuga ko nyine ikintu cy'ingenzi bagendeyeho nibira bikorwa bagiye batubwira uko twagiye twitabira kubikora, niko nabo bitabiriye kuduha coin zacu. Ibindi byo nago bagiye babikontaho cyane. Hanyuma uri kubona ko hari n'abantu bagiye babona iyi cheetah ban. Bari kuvuga ko 2.5 miliyoni za account zabaye banned. Gusa ariko hano hari ikintu bagiye bavuga nemeranyijwe naho, kuko hari ahantu bavuze ngo if you see an airdrop that is disproportionately less than your coin balance, it's because you have been identified as cheater. We reduced your coin balance to 0 and gave you an airdrop based on additional criteria. Bari kuvuga ko nyine niba warabonye uri busange wabonye coin dukeya ugereranyije na coin balance warufite, ngo nuko nyine
ngo bagufashe ngo nk'umucita, kandi twese niko babikoze, bakoresheje ratios, ariko bo bari kwidefanda ko ngo impamvu bagabanyije coin zacu ngari uko nyine ngo babonye ngo twaracitinze, ngo ariko ngo bakadushyiriramwe imiyaga, ngo bakabona nyine ibikorwa twakoze bitapfa ubusa, bakaduha uducoin. Gusa iki ntago nyemeranwa nabo, kereka niba nari kucyumva neza, wenda nawe wazi kutubwira muri comment uko ubyumva. Noneho bari kuvuga ngo how much, ibyo bivuze iki? Design is matter but value is going to be determined on a listing day. Wait for it. We will release official guides and more in the next few days and more big news. Hari ibintu byinshi bazadutangariza bijyanye nuko bazaristinga iriya MEMEFI, ndetse bijyanye nuko tuzaclaiminga ziriya MEMEFI coin kuma exchange azaziristinga. Nabonye ari exchange nyinshi zirimo KuCoin, Bybit, Bitget, Get.io ndetse n'izindi nyinshi. Hanyuma muri kubona ko ndimo kwinjira kuri MEMEFI Telegram mini app, uri kubona ko wenda nje hano kuri Airdrop, uri kubona ko bamaye coin 682 nza trading ejo bundi. Gusa ariko bari kumbwira ko muri izi coin bazakuramo 105 za claiming fees. Ego gas fees nyine hari igihe batayidusaba ngo tuyitange, ahubwo nyine bakayikata muri izi coin baba baduhaye. Uri kubona ko nyine uri kubona ko exchange zizayilistinga zirimo OKX, Bybit, KuCoin, Bitget, Get.io, HTX, Mexica na Bings. Hanyuma izi nizo exchange zizaristinga iyi coin ya MEMEFI. Bazatubwira igihe tuzatangira, deposit address ya MEMEFI ndetse na UID na memo, ibintu nk'ibyo kuri ziriya exchange bitewe niyo ushaka. Ibyo bazabidutangariza, nanjye nzakora video ndi kukubwira nyine uko bizakorwa. Hanyuma se wenda hari akantu nabonye bavuze muri ririya tangazo baduhaye, bari kuvuga ko wenda kanze masubire turebe, bari kuvuga ngo iki? Bari kuvuga ngo design is matter but the value is going to be determined on the listing day. Wait for it. Mu byukuri bashatse kuvuga ko bishatse kuvuga nkaho nyine harimo ikibazo. Mu byukuri nanjye ndi kubona ko harimo ikibazo. Uti gute? Ni gute bama coin 682 bakazakatamo 105 n'ibikorwa byose nagiye nkora? Reka nze hano ngaruke turebe ibikorwa nagiye nkora. Ngendeye ku bikorwa nakoze, nkagendera kuri coin bamaye, nkagendera ku gaciro MEMEFI coin imwe iri gutradingwaho muri pre-market, naba narahombye cyane, ndetse nubwo naba narahombye gahoro. Uri kubona ko eligibility criteria 6 narajujuje. Iyi ngiyi yo gutanga toni imwe narayikoze, nanga 0.2 ton coin, nishyura Telegram stars ndetse n'umwanya wanjye. Ibyo byose nakoze, nashyizemo umwanya wanjye. Agaciro kabyo kangana wenda na coin bamaye, coin 682. Reka nze nkwereke agaciro coin imwe iri gutradingwaho hano muri pre-market. Ndaza kuri Bitget kugira ngo nkwereke se nawe coin zawe tugendeye ku gaciro MEMEFI coin imwe iri gutradingwaho muri pre-market waba ufitemo amafaranga ngahe. Gusa nyine ntayarimo. Ibaze niba baramaye coin 600 ari nge mu influencer wawe, wowe ubwo waba wabonye iki? Question mark. Gusa ariko batubwiye ko nyine wenda ndazi kubikwereka mu kanya ibyunganira bino ndi gusobanura. Uri kubona ko MEMEFI imwe iri gutradingwa kuri 0.012. Ubwo rero wenda tuje muri calculator, yanjye nayo ndabona iri kunkwepa, ariko ntabwo iri bunkwepe. Tugafata na coin 682 tugakuramo 105 bazankata, hasigara coin 577. Wafata is coin ugakuba na 0.012. Uri kubona ko na $7.
aya madolari 7 ukuyemo amadolari 5 natanze yo kugura MEMEFI Premium sigarana idolari 1 ukuyemo 0.2 toni natanze 0.2 uri kubona uko ubundi byahita bihwaniramo aya madolari hafi 7 cyangwa 6.9 angana n'amafaranga nanjye ubwanjye nashyizemo umwanya wanjye iki niki ubwo ntaba naramaze guhomba wenda gusa uretse ko batubwiye ngo hano nyine nabo baba babibonye ko ibintu bari gukora atari byo niyo mpamvu hano bavuze ngo design is matter but the value is going to be determined on the listing day wait for it wenda bishatse kuvuga ko bazashyiramo liquidity kuko twatanze donations muziko MEMEFI yagiye isaba amafaranga kenshi cyane bagiye batanga n'ibintu bya giveaway batanze imodoka ya Lamborghini bagiye batanga ama USDT bagiye batanga telefone za iPhone nyinshi cyane nago batubabaza kuri iyi nshuro gusa wenda nkuko babivuze kuri listing day bazagira ikintu bakora gusa wenda wowe ushobora kuba utabibona ko hari ikintu nyine kitameze neza gusa ariko nge mba mbibona nabo baba bazi ko nyine twe nk'abanyabwenge twabibonye bakidefanda ngo bisa nkaho nyine harimo ikibazo ariko nimugire ikibazo ku munsi wa listing bizacamo bizagenda neza cyane reka ne kuba judginga kuko n'ubundi nakomeje kujudginga MEMEFI mwibuka ko hari video nari nakoze bakimara gukora shift bakiva kuri linear blockchain bari kujya kuri sui ngiye mu by'ukuri nabo nari namaze kwanzura ko ari scam ariko nyine nta gupfa kwemeza ko ikintu kiri scam gutya gusa ku kantu kamwe kuko hari fact nyinshi ugomba kugendera wenda reka tugerageze turebe kuri listing day ku itariki 22 bazashyiramo liquidity bazashyiramo amafaranga kugira ngo iriya coin yabo izamuke mu gaciro kiriya giciro iri gutradingwaho muri pre-market kibashe kuzamuka tubone inyungu tunabashe kwitabira biriya bintu bazanye ngo ni MEMEFI stars yego tuzabimenya ku itariki 22 ariko nibikomeza kugenda gutya n'ubundi nta kintu bazaba bakoze bazaba badushubije ibyacu twatanze umwanya wacu gusa uze kumbwira muri comment wowe wabonye allocation ya MEMEFI coin zingahe hanyuma ukande kuri subscribe ibyiza biri imbere dore ko nyine iyi ecosystem ya Tony blockchain turimo iri kugenda izamo ibintu by'akavuyo cyane gusa wenda haracyari izindi project nziza nka Brame nabonye yana launchinze mempad ndaza kugukorera video update niyo nayikora none nzayikorejo haracyari tomato haracyari note pixel haracyari Binance Moonbinks haracyari izindi project ariko mumenye ko iyi hype iri kugenda isa nkaho irangira naho ndetse yaratinze ubu ngubu ahantu nagushishikariza kujya ni muri AI ugakora izitwa za Glass ugakora izitwa za Gradient ugakora izitwa za NodePay ndabizi biragoye ariko nzajya nkomeza kugenda ngufasha ikindi nawe nubikora za Gradient za Glass ukazikora ukabona biri kwanga ntucike intege nanjye narabikoze bikajya byanga finally bigakunda rero nta kintu wapfa kubona cy'ubusa biba bisaba ko udacika intege guys iyi si ya cryptocurrency ni isi nziza mujya mubona ko nyine niba mukurikirana amakuru y'ubukungu mu Rwanda mubona ko ari ibintu biri kugenda bifata indi ntera hanyuma rero reka tubonane mu bindi biganiro byacu ndabakunda cyane guys bye bye